Yes, ngwaye ikaze kuri Bosco Empire by'umwihariko abantu mukomeje kugenda mukanda subscribe waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Ngira ngo ibyishimo ni byose ku muryango nyarwanda aho leta yabo ibakizije mu by'ukuri umugoko w'ibiyoga by'ibyuma byari bikomeje kugenda byangiza urubyiruko bisenya ingo ndetse nta muntu numwe wanyweye kuri kiriya kintu ugisigaranye ubwenge. Benshi bagatekereza bati noneho bigenze bite ko leta y'u Rwanda itangiye kumva noneho abantu batishoboye ko nubundi wasanga ari bo bantu bagenda banywa biriya bintu, ariko baca umugani mu Kinyarwanda bakavuga ngo umuntu w'umuzimu hari ukuntu ajya ku munyagasani. Ntago byari kuzigira bikunda yuko biriya bintu biva ku isoko ry'u Rwanda mu gihe abakire nyine batari kuza kuba bamaze gusubiranamo. Ndetse abantu batinya Imana mujye muyitinya cyane kubera ko buriya igira inzira zirenga igihumbi. Hani gihe nayo ubwayo nyine yicara ikareba abantu bagiye ibintu bandi bagenda bakorera abandi. Na n'uyu munsi ntago ndi kumva ukuntu perezida w'igihugu ashobora kuza guhangara gufunga business ya generali kabisa bameze gutya inshuti z'amagara, ariko yarangiza nyine akaza muri business yarangiza akajya gute akayifunga. Ariko nkeka yuko nta kintu kimwe kizigira kitabaho mu gihe Imana izaba yashatse ibyo bintu. Sinzi niba byari bikwiriye ko wenda hari buze gupfa umuherwe nka Noheli, hanyuma abakire nyine bakatakana bakagenda bashyira hasi bitewe n'imbaraga bafite wenda muri leta n'abandi bafite ubwenge ndetse n'ububasha bwo kuba bakwataka ibikorwa by'abantu barangiza bakabirimbura. Mwishime cyane kuko wenda izo nzoga z'ibyuma zavuyeho, ndetse numvaga ku munsi w'ejo umuvugizi wa polisi afite kuntu kugenda ngo agoragoza ngo turabafata ngo tubigishe. Nta bintu byo kwigisha ngo bigomba kuza kwa birimo, ahubwo ikigomba kuba gikurikiraho abantu bose bari gusaba yuko ribu yinjira mu ibi bintu yarangiza itegeko nshinga abanyarwanda batoye rikubahirizwa. Ingingo y'108 ivuga yuko umuntu wese urogunda bigambiriye agomba kuza kwagira gute yabihanirwa ndetse agafungwa burundu mu gihe hari abantu batakaje ubuzima. Nta utabona ko bari abagabo b'abaherwe bakinyereye ku maraso y'abanyarwanda n'amarira menshi cyane kwica abantu bahagaze. Ariko ibyo ngibyo nyine sinabonaga se ababitangije ari babandi mwagize ibicibwa mu gihugu mwirwa mwita ibigarasha. So bantu bahoraga bavuga ati zino nzoga ziri ku isoko ry'u Rwanda ziri kwica abanyarwanda. Za nkuma amashyi zanyu zikaza zikataka zikavuga ngo muve ngo ku ntera hamwe muve ku biki n'ibiki. Erega buriya mani ukuri guca muziko ntago kujya gushya. Kandi bango iteka ryose niyo waba uri umunyantege nkeya pfa kuba uri gutaka ijwi ryawe Imana ikaryumva, byanze ikunzira zigateza ikibazo babandi ubwo bagasubiranamo barangiza bakarimburana. Simamye neza yuko leta y'u Rwanda ikoze biriya bintu kubera ko ngo ikunze ngo abakene ko n'ubundi agaciro k'umukene ko kari hafi ya ntako, ndetse abenshi muri bo babifuza ko nizo nzererezi zakombye kuba zinapfa zikava mu nzira. Abenshi muri ibyo bintu barabyifuza, ariko rero nyine kuba bashobora kwatakana amafaranga buriya kongoza akazungu ngo reka njye gusambanya umugore wa runaka ngo hanyuma ngo navuga ngo nzamwica, bigatuma n'ubundi babandi babakiri bafite connection ibintu biri buze kuza kwa byahita bikomera. Hari amakuru avuga yuko Ange Kagame afite umwana wa gatatu yibarutse. Ni amakuru ibanga cyane abantu babizi n'abantu bakeya, ariko afite umwana yibarutse w'uruhinja kano kanya ngira ngo utamaze n'ukwezi avutse. Ni umwana bivugwa yuko yatwise mu buryo budasanzwe, ariko uko yamutwise ntabwo ndibuze kuba nabyinjiramo. Ubwo wenda babifitiye ububasha niba bishaka bazagira gute ibyo bintu bazabitangaza. Uwitwa Dr Jean Marie, uriya mwana w'umusore mwabonye uvura muri Roi Faisal, ni umwe mu bantu bakurikiranye iyo nda ya Ange Kagame kugeza uwo mwana avutse. Warangiza ukagenda ngo kuko wenda ngo ndi connecte ngo na generali ngo ndajya ngo kumenyera abantu bose. Nababwiye ko hari umwana w'umukobwa wiciwe ahantu muri hoteli mu mujyi wa Kigali. Kazungu kare umuntu ujya gutwara umuramba akagenda akawuhisha. Ibyo ngibyo nabibabwiye muraza muteragura amabuye ngo bino bintu ngo ntago bishoboka. Ariko nicyo kibazo cy'abanyafurika, ibyo batazi ntago bajya babaza, ahubwo bahita bumva ko ibyo bintu bigira gute ibyo bintu bidashoboka. Bariya bagabo bamaze abantu mu Rwanda. Nango nuko wenda yakoze ikosa akagenda agajya gukina agakinira muri famiye zidakinishwa, byabindi bakubwira ngo umwana ukubagana yisho inyoni taribwa, fata guhera na nyir'ubwite nyiri nguvu G Limited wayishinze we ku giti cye bamupangiye amakesi.
bamushyiraho gusambanya umwana utujuje imyaka, bamushyiraho kunyereza imisoro, bamushyiraho no gukora ibintu bitujuje ubuziranenge. Nyiringuvu Gin Limited nyirayo apana Kazungu, uwayikoze bwa mbere. Kandi ibyo ngibyo babikora ari uko atangije umushinga we, uwo mujenerali araza aramwaproachinga amubwira ngo dukorane. Aramubwira ngo abakoranye namwe nzi ukuntu byarangiye. Umuntu aragenda akabigitangaza, ariko bagiye kugukenesha usigara uri maskini udafite n'urwara rwo kwishima. Uwo mugabo ibyo bintu arabyanga. Amaze kubyanga bamushyira izo cases, baragenda mukubita mageragere. Kazungu wozaga imodoka ari mayibobo, bamukubise ngo urwo ruganda ngo aze kurumanaginga. Ntamaze kurugeramo, byabira kubwira ngo ngushize impumbu ngo yibagirwa ngo cyari umwirukansaga, atangira gukoreshwa akazi ko kwica abantu b'abakene. Ikintu kibabaje rero ubu ngubu kano kanya, ntura ko ibintu byakomeye, ntago uwo mujenerali ashobora kuza kuba yagaragara muri ibi bintu. Ndetse ne uri buze gufata iya mbere kugira ngo Kazungu aze kuba yamwirangiriza. Wa mugabo wagenda gaca ahantu avuga ati kabisa uyu mugabo arafatika, abantu bakamanika amaboko, ubashobora kuza kwisanga n'ubundi yongeye gusubira mu kinamba ari koza amamodoka. Kandi noneho muri cyagiye yararimo yarahemukiye abantu benshi, ugasanga n'abantu bamufitiye inzika kuba banamwica, umubare wabo ntago wawubara. So ruvuga ngo rero kuba izi nganda ziri gufungwa, nabonye uruganda rwa Speranza rwo rutarimo, izindi nganda bari kuzivuga, ariko Speranza ntago nayibonye. Sinzi iyo niba wenda yakoraga ibintu byujuje ubuziranenge, uretse ko niyo yabibikora ntago etanol ntago bazongera kuyibona. Niba etanol ikuwe ku isoko, isobanura ngo n'ubundi izo nganda zose ziraza kuza kubura product hanyuma zifungwe burundu. Nubwo nabonaga nyine bavuga ko wari ukuntu bazagoragoza, ariko ntago wakombye kugoragoza inzoga nka ziriya z'ibyuma. Niba zigoragoza bazaje babanza bazigoragoreze ku mugore wawe, nawe ubwawe bazikugoragorezeho, ubanza uzinywe nk'umwaka wose, noneho ubone kuzemera ko zigomba kuza kwazaza ku isoko. Kuki mufata ubuzima bw'abantu babakene mwarangiza mu by'ukuri mukaza kubukiniramo, ku buryo ureba umujene imyaka 20 ukabona yo guhungetwa. Kandi noneho ziriya nzoga nyine zica umuntu uri kureba, wowe ubwawe ubikubireba. Ntago bisaba ngo imyaka ingahe umuntu utangiye kunywa nguvu byonyine mu gihe cy'umwaka umwe ibimaze kumwica, imaze kumurangiza. Kandi ngo nguvu niyo mbi cyane. Izo zindi wenda usanga no ku isoko zitari zikunzwe, ariko nguvu yavaye nguvu ku buryo noneho n'ikindi cyuma cyose bifite amazina atandukanye, ariko abenshi nyine bagenda bivuga ngo ni nguvu, ariko bagenda bagira gute, bagenda babyita ibyo bintu by'amazina y'ibyo bintu by'ibyuma. Uko rero gusubiranamo kwabo bakire bagenda basambana bicana bamarana, niho havuyemo ingaruka zo kugira ngo izo nganda zifungwe. Ariko byose ngira ngo Uwiteka Imana ababikoze kugira ngo arengere ubwoko bwayo ribo babakene bari mu Rwanda batagira kivugira. Hamwe uvuga nyine wavuga n'ibintu biri byo, bakahita bagufata bakagukanda bakagushyiraho ngo gutangaza ibihuha. Ubu nta bana bafungiwe imageragere batangaje amakuru yo kwa Kabuga, ntibari gukurikira ngo si bya byo gutangaza ibihuha. Ariko mugiye kureba ikiganiro Kayinisi Angel Mutabaruka bakoze kuri TV1 bagaruka kwa Kabuga, none se ubu hari umuntu ugeze abafunga? Nta nkubwira ngo rero agaciro k'umukene mu Rwanda cyangwa se bano bantu nyine bari hasi, nukuri kw'Imana kare munsi ya zero. Niyo mpamvu n'ubundi ibintu bakorerwa, niba ari inzoga y'igihumbi irimo uburozi, nyine mugende mu consuming abakire bibonera amafaranga. Igihe abantu bahereye bari gutaka imyaka ibaye myinshi sana, ariko nyine abakire bo baraje basubiranyemo leta ibyo bintu ihita bifunga. Kubera ko umuntu wenyine, umukire wenyine Noheli Habimana apfuye, umuryango wese uhaguruka, nibwo babaganga batangiye kuza gupimisha bya bintu kugira ngo none wa mukire bakeka ko yishe umuvandimwe wabo aze kuza ko yajya hasi. Kandi noneho Kazungu ntago ibintu ntago bire kurangira, ko hari amakuru amwira yuko mu gihe PSF yari yahuye na FDA bari muri Expo bari gukora inama ku bintu bijyanye n'ibyo bicuruzwa, ari no hantu hafatiwe umwanzuro wo kubikura ku isoko. Ariko ibyo bikire bikavuga ngo mwaba ngo muduhombeje cyane, kuko nyine wumva ko bo bitaye ku bihombo byabo bagiye kugira, kuko bababwiraga yuko bagiye kubihagarika by'agateganyo nabyo batabishaka, ngo nukubahombya, ngo tuzagaruka ku isoko ngo abantu baratwibagiwe, ngo batakibuka ngo uburyohe bw'ibicuruzwa byacu. Icyo nicyo kibazo bo ubwabo bari bagize gute, bari bifitiye. Ariko ngo uko iminsi igenda yicuma, niba ngo umuyobozi umwe araza akavuga ibintu, undi umukuriye akajya gute, akahita bikubita hasi. Kubera ko nakuye ngo itegeko ryaturutse ahantu bita ibukuru. Ibizamini byakozwe muri ziriya nzoga za Nguvu Gin Limited byakorewe mu gihugu cy'Ubuhinde.
nabo baribaza ngo numvisha bavuga ngo harimo ngo itabi, ngo harimo ngo amatafari, hari inzoga basanzemo harimo ubumara bw'amasasu. Hari inzoga basanze ngo bavangamo ngo ubumara bw'amasasu. Ukibaza uyu muntu arashaka kurimbura abanyarwanda ngo bimumarire iki? Ubu ngubu ntago kwica cyangwa se ibitero ku gihugu ntago bisaba kuba ngo umuntu afashe imbunda ngo yagiye no kuza by'ubwabyo kwangiza urubyiruko rw'igihugu, niba ngo ni mu buryo bwo gusenya igihugu cyangwa se kucyataka mu buryo buri indirect, ku buryo ubona abantu bose bamaze kuzengera washaka ukabona wenda gufata imbunda ukaza ukataka, kuko uzi neza yuko ntago igihugu kiri buze kuza kubona umusada ugomba kuba wagitabara, kubera ko abantu bose barangiritse. Izo nzoga za nguvu zisha abantu. Ariko ibyo twavugaga bakatwita ibitera hamwe, bakatugira ibicibwa mu gihugu, ngaho ni muduhereze ubudahangarwa hanyuma twongere tugire gute twisanzure, ko n'ubundi ibyo mwatwirukaniye, ibyo mwadushinjaga namwe ubwanyu kanya ibyo mutangiye kugenda muri kuvuga ngo nta numwe utazi ngo hari izo nzoga bazengera, ngo nta numwe utabonaga iby'izo nzoga zikorera abanyarwanda. Kuki muze kuzifunga ari uko abakire mwebwe ubwanyu mutangiye kugenda mwicana? Guhimana kwanyu no kwatakana kwanyu niho abakire bari buze ko bakungukira. Ariko se niryari umukene azavuga ko ikintu kimurabangamiye leta ikamwumva ntimuvuge ko ari gutangaza ibihuha? Kugeza naho umuntu aza akavuga ati rwose ubu ngubu nubwo nambaye neza ndakennye, niyo wambaza amafaranga 1000 ntago nayabona kubera ko urubyiruko rw'u Rwanda dufite ikibazo cy'ubukene. Izo mbwa ngo zo muri za kaminuza zikaza zigaturumbuka zikaza kuvuga ngo uyu muntu ngo ni intera hamwe, ngo ni ikigarasha, ngo kubera ko ngo ari gusebya ngo igihugu cy'u Rwanda. Nakubwiye ngo ntago ari byiza yuko abakire mwitabira inama y'abakene, kubera ko ururimi abakene bavuga ntago mwebwe mushobora kuza ko mwabwumva uko byagenda kose. Ni gute umuntu haze se yumva ikibazo cy'abantu bashonje? Ntago bikunda. Kireka wenda iyo hajemo wenda nk'umutima wa kimuntu ugomba kuza ko wenda wabafasha, ariko abakire mu Rwanda mubangambira abakene 100% n'inzego za leta ntago zishobora kuza kuba zakumva ikibazo cy'umukene mu gihe ashyamiranye n'umukire. Iteka ryose bumva yuko umukire ari ugomba kuza kuba ngo afite ijambo cyangwa se ibyo akora bigomba kuza kuba ari bikiriya. Ntago mwabonye abantu bakoze ibiganiro bavuga ngo ni gute ngo umuntu yifata ngo ari ingegera ngo agakora ngo ikiganiro ngo kumukire ngo nkuriye ngo usora amafaranga kuriye? Ese ubwo igihugu gishobora kuza kuba cyakwakira imisoro kubera ko umuntu ari kwica abaturage bacyo? Icyo gihugu ni ikihe? Tubwizanyije ukuri. Kare ko ibyo bintu byabaye imyaka myinshi cyane. Nguvu Gin Limited ngira ngo yaje kuza ko yakomera cyane muri za 2017 ya 18 nibwo yatangiye kugenda iburuganda rwa Danger. Bivuze ngo niba mubara mu mezi 6 mukabona ngo abantu 50 bapfuye, abantu 100 bahumye, n'abandi bagira kuri 20 bari kuvurwa impyiko, abo ngabo ni bakeya. Abo ngabo ni bakeya ko n'ubundi muraza kwakira benshi sana, muraza kubakira. Muraza no kwakira no abama depression kubera ko ngo inzoga abantu yamaze kugira rukorike atayibonye ntago ashobora kuza ko yabona ibitotsi. N'ubundi aragenda agahinduka nk'ikizumba, agahinduka nk'ikigini. Bigenda bite kugira ngo igihugu cy'u Rwanda kingana gutyo, gifite politiki ipanze gutyo, abantu baze babangamira abandi imyaka 2, imyaka 3, imyaka 5 ishire, hanyuma muze kwintervenera ko mwebwe mutangiye kugera mwicana? Ubu se iyo wenda sinishimye ko wenda Habimana Noel yapfuye, ariko burya Imana igiye gukemura ibibazo bikomeye nyine itanga n'ibitambo bikomeye tuko byaba bigenda kose. Iyo abo bakire badahaguruka ngo bafate ngo izo nzoga bazijyanire wenda hanze y'igihugu, bagende bajye kuzipimisha, noneho ibizamini bivuyemo bitigise isi yose, kugeza naho perezida w'u Rwanda avuga ngo ntago zino nganda bazifunga ndi mu gihugu, akabanza akagenda agafata indege akigendera. Ko biragoye cyane kubera ngo perezida aze gufata umwanzuro wo gufunga uruganda rwa General. Ni ibintu bishobora kuza kuba bigoranye cyane, ariko twizere neza ko izo nzoga kabisa zigiye zitazongera kwirwa zigaruka ku isoko ry'abanyarwanda ziza kwica abantu. Ariko nanone namwe mujye murebe se ngo abaturage ubundi dufite bano baturage bagira ubwenge? Haranga ibyo ngibyo nimwe mwabikoze, politike yanyu niko yabigenje kugira abaturage batagira ubwenge badatekereza. Ni gute abantu bagenda bameze nk'ihene bakagenda bagakonsoma ibintu bibica imyaka ngaho 5 igashira, imyaka 3 igashira, kandi ugasanga bya bintu abantu barabikunze? Kandi ngo nta bantu bafite ubwenge bagomba kuba bazi gutandukanya icyiza ndetse n'ikibi. Ari bangu ikintu kibi baragifashe bagihindura umuco wabo kamere, ku buryo kuza kubira umuntu ngo va kuri nguvu ntago byakundaga. No kubivuga wagomba kwituhinduka igitera hamwe, kubera yuko ngo abo bantu ngo bazi nyirizo nganda ngo ari abantu basora. Nk'umuntu wavuze iryo jambo ubu koko aragaruka yongere kuri rotira cyangwa arongera agaruka azaje kuza kubirirwa vumvura vuga gusa?
ubu hari umuntu n'umutarareba akabona yuko biriya bintu ari ibintu bibi cyane, tutiriwe tujya wenda no mu bushakashatsi ngo tujye gupima ngo ibyo bintu ngo byo muri laboratoire. Ninde muntu utareba ngo abone ko izo nzoga za Nguvu Limited ziteye ubwoba, nizo wenda ngo za NGB group ngo na za Esperanza ari biki byose. Ninde utabona ko za nzoga ari ikibazo gikomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda? No hanze bazigemuraga, no muri Kenya bazigemuraga, no muri Burundi harimo y'amasoko biranzwe biyoga babijyanaga ahantu hose hashoboka. Byari byaramaze gufatisha, bimaze gufata isi. Fata inzoga ugashyira mu rusenda, ugashyira muri tabu, ukavangamo n'ubumara bw'amasasu, warangiza ukohereza mu baturage, hanyuma ukabona amafaranga. Gusa ubundi umuntu ukora ibyo bintu akaryama agasinzira azi neza yuko akenyereye ku nzira karengane z'abantu barenga amamiliyoni. Ibyo bintu urubyiruko rubimwe kururungana. Gusa ngiye biranshimishije cyane kwa bino biyoga bivuye ku isoko. Nacyo kintu nifuzaga guhera ku ntangiriro kabisa, ariko aho ntabwo bigomba kuza kwa byarangira aha ngaha. Turacyakora ubuvugizi, ntabwo bikwiye kuba byarangira ngaha. Turashaka no kubona RIB ihaguruka ikaza kugira ikintu ivuga. Ariko se iraza kuvuga iki kandi aribo bantu batamira amaruswa y'abari abagabo, aribo birirwa barya amafaranga yabo, niba ngo birirwa barya amaruswa tu, baza kuba babivugaho iki sebo? Baraza kubivugaho iki? RIB, Rwanda Investigation Bureau, ko ntari kubabona muza gukora iperereza mu by'ukuri kw'abo bantu? Ngo minisitiri w'ubuzima mu Rwanda we ku giti cye aravuga ngo bino bintu harimo ubugizi bwa nabi n'ubugome buteye ubwoba. Akavuga yuko harimo ikibazo cya escroquerie n'ubutekamutwe, kuza muri RSB uzanye wenda product bakayipima bakabona nta kibazo, wenda ushobora kuba yajya mu baturage ikanyobwa, ariko wamara kugera mu ruganda ukagenda ugakora ibintu binyuranye n'ibyo bagize gute n'ibyo baguhaye, ukongera uburozi mu byo kunywa uzi neza yuko uri muraroga. Itegeko nshinga rirahari, abanyarwanda bararitoye, rigomba kuba ryakubahirizwa ku muntu woroheje ndetse n'ugira gute n'ukomeye. Kandi nta bindi bibuze kuza kuba byakorwa, nuko Rwanda Investigation Bureau igomba kuza kuba yazikagira gute igatangira iperereza ku izindi nzego zose zakoze icyo zigomba kuza kuba zakora. Hasigaye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ngaho namwe ni muze nyine mugira ibyo muza kuvuga kuri Kazungu. Ntago nabonye Theo Kwezi TV akora ikiganiro kuri Kazungu nkajya kubona umuvugizi araje abango mujye mugenda gakeya. Ese iyo abantu bagenda gakeya ukeka ko bino bintu byari kuza kurangira gute? Byari kuza kuba byarangira gute iyo abantu bagenda gakeya muri icyo kibazo? Nubwo bango ngo nimbwa ngo zisakuriza hanze, ngo nimbwa ngo zimokera hanze, it's okay, nta kibazo ariko burya ngo n'umusazi arasara one day bikaza kuza kurangira aguye ku ijambo, Ntago dushaka yuko bino bintu birangira aha ngaha. Byatangiye ngo bashaka gufata mu nnyo ngo macinya ngo zidahita, ngo abo bakire bagomba kuryozwa ibintu bakoze mu Rwanda. Abantu bose bagizwe ingaruka n'ibinyobwa bakoze bagahabwa impozamarira, abo bantu izo nzoga zagiye zica ba nyiri imiryango bakabona impozamarira, abari kwa muganga bari kuvurwa, abo ngabo ba nyiri inganda bakaza bakishyura ndetse bakanasubiza n'amafaranga y'abacuruzi bandi bari bafite amastowa badandaza ibyo bintu batazi biri kujya mbere. Ikibazo kiri hagati ya RSB ndetse na PSF n'abikorera na ba nyiri inganda, aribo bantu mu by'ukuri bahuriye kubwo butekamutwe. Ko nta kuntu wambwira ngo umuntu haza kuza kwica abantu bintu bimaramo imyaka 2 n'ibintu umuntu yaribaga n'amaso akabibona atarigeze niga na shimi, nta kintu kimwe mu by'ukuri cy'ubumenyi afite kuri shimi, ariko akareka akavuga ati uyu muntu izoga zaramwishe. Ni gute se umukire wo muri RSB cyangwa se ufite akazi ka leta atabona ko Nguvu Limited ari ikibazo mu Banyarwanda? Kugeza naho none biri buze kuza kwa byaturuka muri za Human Rights Watch muntu za mpuzamahanga bakari bari buze gutanga raporo y'ibyavuye mu isuzuma ry'iryo binyobwa, bari guha Abanyarwanda uburozi bubi cyane, bakari bumuze kwa muri buze kwintervene. RIB ize gukora iperereza, itegeko nshinga ryubahirizwe n'ubundi amategeko arahari aranditse, kandi bari abagabo bakoze ibyaha. Harimo kwiyesha ibintu by'undi, kwesha buriganya, harimo isikorokeri, harimo n'ubugome bw'indengakamere no guha abantu uburozi. Hakavamo abantu kumugara by'iteka ryose, abagomba kuba impumyi batazongera kureba, n'abagiye batakaza ubuzima abantu barenga ngo 50 mu gihe cy'amezi 3 yonyine. None turashaka yuko polisi ikora imibare guhera wenda muri za 2020 mubare byibuze nk'imyaka 6, murebe abantu abo bagabo bishe. Kandi kano kanya kiragenda cyabyimbye n'ibitamo wagira ngo ni ikigurube kigenda kigize ngo ni ikirungo cy'igihasa. Ntago njye mbasha gufata umuntu ngo njye kumwubaha kandi akora ibintu bidahwitse. Ntago ibintu njye mbishobora. Ngiye nkunda imbwa nta kintu igeze impereza. Nkanga umugabo w'igicucu utazi gutandukanya icyiza n'ikibi.
gushakira indamu mu bugizi bwa nabi, gushakira indamu mu kwica abantu, kubiba akarengane no kuza guhohotera abantu, akabyo bishobora kuza kubokora buri munsi. Fata buri mugore wese ngo nshaka ngo ndaza ngo ndamusambanya, ngo umugabo we ngo navuga ngo ndamwica cyangwa se ngo ndamufungisha, ko kubera ko ngo mpagariwe ngo na general. So mu general ari he ko nari kubona akaboko ke kaza kugutabara, kandi ko aramutse akoze muri we ko ibintu bigeze, aramutse akozemo ko yahiramo, ahubwo ko cyakora ari kugira ngo yitandukanye nawe, ushaka kuza no gushiduka na kurasire ku muhanda kugira ngo tuzamukira hanze, ngo ugaragaza yuko ibyakorwa byose mubifatanyije. Gusa icyo nzi cyo nuko igihombo mugize namwe ubwanyu ntago kizabava mu mutwe, ko biriya bizu biri ku Ruyenzi, biriya bizu by'Ingufu Gin Limited, biriya biboro bihagaza akayabo k'amafaranga. Wenda muzabigira amahadi we yamujye mubiranguzamo ibindi product ni byiza cyane, ariko rwa ruganda rwasaga neza, ariko rwakoraga ikintu bituburozi papa. Hari ahantu hakorwaga nk'uruzi buteye ubwoba. To celebrating, ariko gucelebratinga ikurwa ku isoko rya Ngufu Gin Limited, uretse ko nge nta nubwo wenda ari ibintu ushobora kuza kuba binshimije cyane, ko n'ubundi ubugoryi bw'abanyarwanda bwo buracyabarimo. Bo bakombye kuba bigishwa ku buryo rwose ukira Ngufu Gin Limited hari iyo umuntu ayikoreho. Ariko ngo niba kutayikoraho bisaba ko ugomba kuyikura ku isoko, numva ko cyafite ikibazo cy'abaturage bakifite ubugoryi, n'abandi bazaza bongere bahanga ibindi muzongera kubibona nyuma wenda y'imyaka wenda 20 nkuko byagenze kuri za Ngufu Gin Limited. Bigenda bite kugira ngo umuntu agenda agira ubwenge nk'ubw'ihene, ntabashe kuba yamenye ikimufitiye akamaro kitamufitiye akamaro? Ibyo bintu biterwa n'icyo ubundi. Kandi mbabaza muze munsubize, ngo basi wenda mwakomze kuba mutanga education ku baturage banyu, ku buryo nyine umuntu agenda akamenya ubwenge, akavuga ati bino bintu ntago ndi kubishaka. Njya mbona n'amakarito y'itabi handitseho ngo itabi si ryiza ryica ubuzima, bakabyandikaho rwose ku itabi, ariko bakodyoheza ku isoko rikagenda rigakoreshwa. N'umuntu akabisoma akabona ko rwose itabi ryica ubuzima, ariko agakomeza kujya gute, agakomeza kugenda ritumura. Kandi ibyo ngibyo akazatsinda babikora nyine bakaba ari abantu bigize ngo nabasirimu cyane, ngo nabantu ngo bafite ngo ubwenge bwinshi, umujene utanywa itabi, utanywa ibyuma, udasambana, ngo rwose ngo bamwita ngo no mu Babylon, ngo no murezi. Nta nubwo ushobora kuza kubona hari n'umuntu ushobora kuba yanamwiteza, ariko wajya kure amaherezo y'aba bantu bategeza kuri ugasanga n'ubundi byarangiye bagize gute, bahindutse ibintu by'ibibwa ku mihanda, nibyo byirirwa bigenda abantu barasara. Wibaze no gufata wenda nk'itabi ry'urumogi, umaze kuritumura ukahita wizimisha mu by'ukuri inzoga z'ibyuma, umuntu atagenda akahita ahinduka nk'indege, akahita ahinduka nk'icyogajuru. Hamwe nyine usanga abantu urugomo, kwica, kwiba, gushikuza amatelefone, gutobora amazu, bari gushakisha n'ubundi byo bagomba kuza ko aho bagomba ko bakura amafaranga, bagomba kuba bakura mu bya biyobyabwenge byabo bashaka kunywa, n'ibyo ngibyo byemewe ku isoko ry'u Rwanda. Ngiye nkibaza ngo iyo bataza kuza kwicana, ubu leta y'u Rwanda ari kuzatekereza gute ko bino bintu biri kwica abantu? Sirakubwiye yuko Kazungu adashobora kuza kuba yakoza Ngufu Gin ku munwa, nabo baziranye bose ntago bashobora kuba banywa biriya bintu. Nta nubwo wenda umukire ashobora kuba yajya bate ngo ndanywa rikeri ngo wenda ngo y'igihumbi. Gusa rikeri nziza zirahari zigura nk'ibihumbi, wenda nko guhera byibuze ku bihumbi burya mu 100, kubera nko ku bihumbi 100 kuzamura. Burya rikeri ibifite kuntu wenda iri sawa ikabikaze, ariko none itari buze kuza kuba yakwangiza, ifite kuntu nyiri kwanya ubuhanga ku buryo igera mu mubiri ikaguhereza wenda ayo maswing ushaka, ariko none ntigira ingaruka zihambaye cyane ku mubiri wawe. Nugasanga icupa ringana gutya ngo rekugura ngo 5 cyangwa se ngo 2,000, umuntu akayinywa yamara kunywa akahita ahinduka nk'indege. Icyo gihe nyine nibo bandi bagenda bakajya gushikuza amatelefone, niba bandi bagenda bica abantu ngo kugira ngo babakure 5,000. Izo nzoga ni icyorezo, izo nzoga zari icyorezo mu buryo buhambaye cyane. Bo nkibaza kubera iki leta y'u Rwanda nyine mugenda gakeye, ngo mushobora kurangara, ngo ariko ngo ntago mwahuga, niko numvishe muri kugenda muvuga. Murangara gute kandi mubona yuko abanyarwanda bahisemo gufunga amaso kugira ngo leta y'ubumwe bwabo ibayobore ibajyana aho bamwe bashaka? Ngewe ntago kugeza n'uyu munota nawe ngo ntago biragoranye kugira ngo nzahereze umuntu akaboko kanjye ngo nyobora ngo njyana hanga. Nanjye mba ngomba kubanza ngashyiramo logique ya watsi y'umuntu, ahantu ari kunjyana niho cyangwa ntago ariho. Ese ahantu ari kunyohereza we yajyayo, nkareba ngasanga nawe ku giti cye ntabwo ashobora kuza ko yajya bati umuntu w'umugome arimo aranyobya, nkahitamo kuvatireka mfunge umutwe wanjye, ntangiye kugira gute kugenda nkora ibintu byanjye nanjye nziriza ko bigomba kuba byangira akamaro. Usukeka yuko ibiganiro twakoze iyo tuba tukiri mu Rwanda ntago tuba dufunze, ntago inkiko ntago ziba zaradukatiye ngo muri gutangaza ngo ibihuha, ngo muri gusebya ngo abakire, ngo muri kubinjizamo ibihombo.
gise ntago ribi barakoze ibyo byaha, ntago yarabikoze. Ngaho ni mwintervene umuvuduko wanyu mukoresha mu ukoreshe muri kuza gufata bano bicanyi. Cyangwa tugiye kumva twumve ngo Kazungu yongeye yafashe indege ngo yagiye ngo muri Canada nka kwa kundi yabigenje Noheli amaze gupfa, kugira ngo wenda aze kubona aho byerekeza, nabona wenda ipereza rimukomeranye azagire ntazagaruke. Ariko amaze kubona ko bamushyinguye nyine birangiye nta kibatangiye kubora, ageze gute aragarutse mu Rwanda, akomeje imirimo ye atazi ngo ari guhangana n'abantu badakina. Cyakoze umuntu wita Jean Marie match respect ko uyu mujene kabisa ukuntu abigenje ni ibintu bikaze. Ariko mwe yarabimubwiye, aravuga ati ntago mukuru wanjye, ntago urupfu rwe ntago ruzagenda gutya gusa, byanze bikunze agomba kuzaboreka mu by'ukuri indikiza kababaro, kandi by'umwihariko yo kuri Kazungu, kwera abizi neza ko n'ubundi ibyo bakora ari ibintu bituje ubuziranenge. Wenda u Rwanda ntago ruzigera rupima ibyo bintu, ariko n'ubundi ubwo byanze bikunze nibijya hanze bigapimwa n'imiryango mpuzamahanga yita ku burenganzira bwa muntu, bakabona product zicuzwa mu Rwanda, mu by'ukuri bazagira gute, bazahaguruka, nibaguruka abo baginga bazabihomberamo. Iyo mafaranga nyine binjiza bakura mu baturage binjiza menshi, niyo atuma bica abantu barangiza bakagenda bakagura impanga zabo na za nzego zikora nabi kabisa, bakaza bagakinga ikibaba, abagabo bagaterana bakaza bakavuga ngo uyu muntu ngo yishwe ngo n'umutima, ariko bamubona muri kubwira inka za Nyabugogo ku buryo abantu mubwira batazi ubwenge. Ese umuntu hari uyoberwa umwibye, ahubwo icyo gihe ushobora kuza kwayoberwa aho ugize gute, aho aguhishe umuryango wa Bwenge wari ubizi neza yuko Kazungu n'umugore we Kerere ari bo bantu bishe nyakwigendera Habimana Noel, bari babizi neza 100%. Ahubwo ubutabera burabura, basaba yuko rwose uwo murambo wakongera ugasuzumwa bwa kabiri, ariko barabyanga. Ahubwo ribu ishyiramo imbaraga ngo mushyingure, kandi amafaranga yo gukora autobusi ntago bari bayabuze, no kuba bakwishyura mu rugo umurambo ukanamara n'amezi angahe, amafaranga ntago bari bayabuze. Ariko uratekereza iki ku musaza wari ufite imodoka ye muri 94, yari afite Daihatsu, yari afite imodoka nini kabisa, ngo yatwaye ngo burugumestre ngo yaje ngo nayishimuta ngo ajya kwitwaramo intera muri 94. Numvaga ibyo bya Sebiradi ari byo bintu bamukangisha, ari byo bintu bari kumukangisha ngo niyongera gukumpamagara ngo bari kumereza ngo makuru ngo bahita ngo bamwataka ngo bashyire hanze ngo imodoka yatwaraga intera muri 94. Niko numvaga bari kugenda bamwataka. Ariko bura ngo ubwenge ni bwiza, uzanakore uburyo ki bwose mu mutwe wawe hatagomba kuzigira habura mu ubwenge, kuko ubwenge buzagufasha rwose, nicyo kintu cyonyine kizagufasha. Naho ubugoryi bwo burakwicisha ndetse ukanapfa n'igihe kitageze. Ariko umuntu ufite ubwenge buramurokora, naho yagomba gupfira ararokoka akagira gute, akikomereza. Nk'ubu nguyu ntago mba ndi kujwigira amageragere, se hejuru y'iki ni cyaha nakoze mu Rwanda, niki cyaha nakoze mu Rwanda ku buryo kano kanya nakombye kuba ngo nkatiwe ngo 4 hejuru y'ubugoryi bwo kujya gusambana maheza mukifata ngo amavideo mumaze guhaga nguvu, maze guhagura umogi, mukajya kuza kwirwa mubwejagura muzana ubucucu. Ubu ngumba ndi mageragere impa narakoze iki, ndi kuzira ko ndi igitera hamwe ngo ndi umwana w'amatangira umatse wa nibyo bari kugenda banziza bati ni gute wenda kino gitera hamwe gishobora kuza kuba cyaza kigatangira gukundwa n'Abanyarwanda, kubera ko ibyo biri mu mutima we wanyu ntago nari mbizi, ntago nzi ibyo mwatekerezaga. Ariko narebaga nkavuga ati ntago ngiye mu rugomba kujya mpora nditaba ribu hejuru y'iki, ko mbona n'abakora ibyaha bikaze ku mbuga nkoranyambaga batabahamagara, kubera cyane ngiye muhora mugende muhamagara muri kunziza iki. Nakoresha ubwenge ndavuga ati hano hantu ntago ariho ndi kubarizwa, niba umuntu ashobora kuza aza akanyita igitera hamwe agakora ivangura, akaza ngenga bitekerezo y'ivangura na genocide, akayipfobya, agafata abantu bishwe muri genocide akabazura, akabagarura, akabagira intera hamwe, akaza agahita avuga ko babantu nkorana nabo. Icyo kiganiro umuntu yakoze kikagumaho, ntihagiye n'umwe mu nzego z'umutekano ushobora kuza ko yazanga mu ryoza icyo kintu. Ngiye ngataka bati uyu muntu yamemukiye nkabura uza kuntabara, ngafata umwanzo wo kuza kuba nakwitabara bwa mbere, nkawita mbona ngo umuvugizi wa polisi ngo arampamagaye. Ubu ngubu ndi kubona ku munsi w'ejo afata mwunyo ngo tuzagenda ngo turebe ngo niba muri abo kwizerwa. ariko ubundi ubwo leta y'u Rwanda kuva ryari itanga amahirwe ya kabiri, nta nubwo rega ibyo ngibyo mwakoze ntago biri buze kunyura Abanyarwanda. Turashaka ubundi ni ibintu bibiri. Ribu nize itangira iperereza, ite muri yomba abo bayobozi, ibakurikirane n'ibyaha byakoze. Ikindi, abantu bari bafite izo nzoga, ndabizi ko hari amadepo arimo na za miliyari, amadepo manini cyane, bafate ibyo bicuruzwa babigarure ku nganda,
nimara kugera ku nganda babara amafaranga y'ibyo bicuruzwa, abo babosi bagiye amakonte yabo afatirwe, namara gufatirwa ba bantu basubizwa amafaranga yabo bagiye barangura bya biyoga. Hanyuma hakurikireho n'ubutabera mu bijyanye n'amategeko, abantu bafite imiryango yagize ibyago bishwe n'ubwo burozi bw'abo bantu bahabwa impozamarira. Nabwo mu by'ukuri ubutabera ku bijyanye na Nguvu Limited buze kuza kuba byaza kuza kuba byuzuye, nibidakorwa gutyo n'ubundi biraza kuza kurangira mu kwihorera wenda kwa Jean Marie, wenda izo nganda zifungwe hagendera uruganda rwa Nguvu Limited, izindi zaza kuza kuba zihindutse ibitambo. Kubera ko ntabwo uri buze kuza gufunga ngo Inguvu hanyuma ngo usige Skydrop, ntabwo byakunda. Inganda nyinshi cyane, ubuganda bwinshi nagiye mbona ku rutonde, inganda nyinshi kabisa zagendaga ziri gukora izo nzoga z'ibyuma. Ariko mu gihe bitari buze kuba byajya ku rwego n'ubundi ngiye ntacyo ndi buze kuba ndi gufatamo, kuko sinzi impamvu buri ibibazo nyine byo mu Rwanda ngiye nkunda kubirebera mu buryo bugize butandukanye n'ubw'abandi. Base bigenze bite ku buryo uruganda rwa Nguvu Limited leta y'u Rwanda rufunga, habaye iki? Nibwo naje kuza kwitoratoza nyine, ndagenda ritoratoza bataye kubasubira ku gicumbi cy'amakuru yanjye, nkongera nkabaza informa wanjye yo kwa Bwenge, nkareba niba nta kaboko bano bantu bafitemo. Ariko uko nabitekerezaga neza 100% naje gusanga ariko ibyo bintu bimeze, aribo bantu bagize uruhare kugira ngo urwo ruganda ruze kuza kuba rwajya hasi. Ariko nanone kuri connexion iri guturuka kwa Ange Kagame, connexion iri guturuka yo nyine kuzaho bati turataka, ariko nyine minisante zibishyiremo imbaraga cyane, isohora amaraporo yuko abanyarwanda bari gupfa, polisi bizemo, wenda tureye ko nari biri buze kuza kuba yazamo. Ariko niba ituma kuza mirazamo, kandi nizamo n'ubundi wa wundi wahatamitse ruswa niwe kwifungira, kwera ko nta nshuti y'abari abantu igomba kuza kuba yabaho. Muragenda mukumvikana ubugizi bwa nabi, mukaza mukaca abaturage, ukagira gutenga ubuvugizi ngo mukora ubuvugizi ngo mugenda gakeya. Sha ugenda gakeya guturi gukora ubuvugizi bw'umuntu kuba barakwera. Ni gute ujya gutabara umuntu uri gupfa warangiza ukagenda gakeya? Ni gute umuntu uri kubura umwuka umushyira bombane ugenda ukuruka ugenda nk'akanyamasi, ibintu bibaho? Izo nama ukaza ukazitambutsa kuri televiziyo nka BTN ukazitambutsa, kandi gura aho nguriza amadogiteri. Ariko ubundi ubona agaciro k'umuntu kugira ngo azabone agaciro ugize ngo biterwa n'iki ibyo bintu. Uyu munsi turacyafite ikibazo cy'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukora n'inyashyamba z'inzerezi ngo zirimo za Magashi ngo na ba Pastor Claude bakorana bakirirwa batuma abantu ngo kwirirwa babwiriza ngo bavuga ubusa. Ariko urafata imbwa ukayituma kujya guhinga ingwe. Kumbona saho kugira ngo ibyo bavuga mu by'ukuri abanyarwanda byumva bagwo bashobora kugenda babanga basige bona views ebyiri. Kumbona akazi kabananiye, rega buri ukuri kuba kugaragara, ntago nge nzaza ndi kuvuga ngo ibyuma bimaza abantu undi azabishyigikira ngo mbwire ngo abanyarwanda se ntago bari kubireba, ukuri ntago baba kureba, ntago bari kureba. Kandi bangu ukuri iteka biratinda ku ukuri kuratsinda. N'ubundi niyo gutyo wenda mwana ifite mukabizinzika, Kazungu ntago azabura aho azagwa. Kwa kubura Imana n'igitangaza cyane nyine irazi kayabata, ariko ko mbona ubwoko bwanjye abantu babumaze bimeze bite, igateza ikibazo mwe ubwanyu mugasubiranamo, babakire bakagenda bakirangiza ubwabo, bakarangiza nyine bakine bakabyira gute bakabyungukiramo. Tugira ngo wenda ibyo ngibyo ni impumuwe zo kuvuga ngo wenda ngo leta ngo ikunze yakamwana ngo ikunze ngo inyogoye ngo itunze bariya so agaciro kabo kaba kari hehe, wetse kuba ari ingwiza murongo gusa. Aho nyine uko gusubiramo kwabo bagikire nyine igomba kuza ko yabatokereka nanjye nizi yombi wawe mu rugo, abanyarwanda baze kuba bagira gute, baze kuba babyungukiramo. Reka nsoreza ngakiro kiganiro kujya mu wenda mu magambo menshi. Ubwo n'ubundi byo turi gusaba ndabizi neza ko wenda ubwo ababishinzwe abazabibona barangiza bakagira icyo babikoraho, ariko ubutabera bwuzuye ko ibi bintu tugeze gute turabukeneye. Mbere na mbere ntago baranguye izo nzoga bakwiye kuba bahomba amafaranga yabo nkuko mukunda kugenda muza mukirira amafaranga y'abantu. Bagomba kuzisubiza ku nganda, hanyuma ba nyiri inganda amakonti yabo agafatirwa, bagasubiza mu by'ukuri abashoramari amafaranga yabo. Bo n'abaturage batazi iyo biva niyo bijya, barangura nyiri ibintu byemewe ku isoko. Hanyuma hagakurikiraho stage yo kuza gutanga impozamarira ku bantu bafite abantu bagizweho ingaruka n'ibyo binyobwa bakonsumingaga, ndetse noneho n'amategeko akubahirizwa niba hari abantu bapfuye bishwe n'uburozi bw'abo bantu, nabwo mu by'ukuri bakagira gute bakabiryozwa mu magereza. Bitaragira gutya aho ngaho muraza kuza ko mutanze mu by'ukuri akayaga ko kwirurutsa
kubera yuko ntago ubutabera bwaho hano bugomba kuza kuba bwuzuye. Reka ngushimire niba wakoze subscribe kuri Bosco Empire, Imana ikumpera umugisha. Ikindi utarayikanda ukaza kubona ko bikwiriye uyikande nonaha kugira ngo twibanire 5 kuri 5. Ibindi ngewe naho butaha. Ciao ciao.